Nimba ari monetize, nimba ari muhuru, oya, nimba ari muhuru, nimba ari muhuru monetize. Byahita bituma aseka rero icyo Oya, kibazo. Baze kuri ibyo bintu bizima iri seri. Meze bite, Sisi? Meze neza sha, ariko nawe ndabona umeze neza. Sha, ni ibisanzwe nyine tu. Siko aribwo nkubonye kandi tubana. Ye, turaburana rega, dutabwije akazi, mwaratananiwe, nuko umuntu akaza yiryamira, nuko nyine bijya Ntabwo bibaho. wowe unaniwe cyane kandi Cyane. nanjye ni uko. Ntabwo tutananirwa rega, akazi kaba kabaye kenshi. Amakuru y'iminsi se wa? Nta makuru, ni meza nyine. Akazi kameze neza? Kameze neza. Biragenda. Kagenda rwose. Okay. Amakuru ahubwo se we, nibagiwe kukubaza, wenda nibwo nkubonye, none se amakuru ya Rose? Sha, amakuru ya Leonce yo ntabwo, ariko hari umutipe nyine twahuye. Tipe? N'akandi gatipe kananutse k'umusatsi. Gatipe? Eh, Kuki? kambwiye ko kari bunsohokane. Ubu waguyemo ubwo ari wowe? Yamfasha, nabonye ko afite nk'amafaranga nubwo nabonye kananutse kameze ukuntu. Eh, ubwo wundi umutishoti tayari. Ayo uriya, ariko uriya nawe babona nta kintu yibereyeho. Ndahira Yesu we, mbese ubwo mutipe ntabwo yababonanye? Ntabwo yatubonye. Si ukuvuga nanjye, mbese uwo mutipe ni uwa hano muri karitsiye? Ntabwo nzi ahantu atuye nyine, turaza kubiganiraho tubivuganeho. Yitwa nde se uwo muhungu? Yitwa nimba ari muhuruturu, nimba ari muhurutuzi. Oya genda. Nibagiwe. N'ubu ntuzi n'izina rye? Ndi kumva ariko harimo muhuruturu. Ntacyo pe, ubwo niwe wumva wamukunze, ubwo ni ibyanyu gusa, ariko shirawe nabimenya. Ntabwo yabimenyerega, nawe nta n'udufaranga Ibibazo yibereyeho. muzapfa ntimuzabinzanemo Nawe ibibazo nta byawe kintu nawe. yibereyeho. Mbese uwo mutipe urabizi neza ko afite amafaranga? Nabonye kameze nk'ako kayafite, nako nsanze katayafite nakareba. Uzi ko natekerejeho umugoroba, nari navuze ngo tuze kuza kubiganiraho. Uzi ko tumaze amezi arenga 3, banza ari 3 cyangwa arenga, tutarishyura inzu? Noneho nyiri rwondo aratwica Korode. Shaka twica n'izina ry'Imana. Ibaze nawe kuva ryari ahera twihangane ahubwo. None se ubu turabigenza dute we? Wenda tugomba gushaka amafaranga twishyura, kuko urumva yaratwihanganiye. Ariko hari ahantu wenda ndi buze kuyabona, ariko ndaza kureba, ndaza kureba rwose. Oya ntacyo pe, dushaka amafaranga twishyurira umugabo, kuko birakaze pe, amezi 3 ni menshi menshi pe, kandi twitwa ngo turakora. Wayigize? Ndondera. Ay, n'abantu turagoye. Ikivuga cyatugize kizamu ubu turamukizwa n'Imana. Twabigenza dute? Wagira ngo arezi ko turi kumuvuga. Gakoma. Mumeze mute se? Tumeze neza. Bite? Amakuru? Tubaho agatebe se? Oya, ntabwo ndicara. Ahubwo nari nje kureba impamvu, sinzi ukuntu bimeze ko muri ino minsi mbona nta mafaranga muri kuba. Tumaze iminsi turi mu kazi, turi biza, ariko humura turaje tuyashaka. Amezi 3 yose ashize? Cyane, turabizi reka. Erega ni ikibazo, turabizi Oya, natwe oya. ntabwo tuba twanga kurusha. Ubundi umuntu yishyura inzu yayigezemo. Rero kugira ngo amezi 3 ashire, urumva ko ntako mba ntaragize. Ngira ngo sinigeze nguhamagara nkumva telefone yawe, telefone yawe igenze. Bari barayizi. Nese iyo utira mugenzi wawe ariko mukampamagara, nimero yanjye ntimuyifite? Nyine twihanganire, ni amakosa ariko. Shana, ikosa iryo turarisabira imbabazi. Njye rero ntabwo Turakwishyura oya. bitarenze ejo rwose, amafaranga yawe uraba wayabona. Ni nayo mpamvu ngubu ikinzanye ni ukubaha periyode. Ubwo ndabaha iminsi iyi 3. Nyuma y'iminsi 3 ubwo namwe muzi ko murabigenza. Oya rwose turagusaba imbabazi pe, nyine turabyumva amakosa yarabaye, ariko nanone natwe ntabwo ari twebwe. Ariko mujye mutekereza reka ko no kubaka inzu bigora. Natwe Ariko tudukeneye. tumaze ayo mezi tutishyurwa, sibyo? None se basi watubariye ukihangana ko ejo amafaranga yawe tuzayaguha? Erega natwe batinze kutwishyura. Okay. Ntacyo, ubwo iyo minsi urumva iminsi 3 mbaze, wowe uvuze ejo ni umunsi umwe. Ndayitegereza kuko nyuma y'iyo minsi nta kundi kwihangana guhari. Oya, nta kibazo. Kandi ndagiye. Oya nta kibazo pe, turayashaka tukwishyure. Yarakaye. Ariko byo tumaze igihe rega nawe kara, ahubwo yari yarihanganye. Yihangane. None se ahubwo amafaranga turayakura hehe kuko tutarahembwa twebwe? Nanjye nicyo kibazo ndimo ndibaza. Ko wahoze uvuga se ngo mutipe wafite amafaranga wayakuye, warebye umwaka twishyura? Ahubwo aho hantu, ubwo se ubu koko nkuriya Leonce nka chéri koko, reba nta n'ikintu amariye. Ubu urabona bagiye kudusohora mu nzu, ariko ndaza kuyashakisha, ndayabona. Si wavuze ko uri umuhungu gusohokana uhita turashida nawe, urabizi ntabwo uri umwana. Wumve niba ko twakwishyura nyir'inzu akareka kudusakuriza. Ndumva ariko uko kubigenza, naho ubundi ibibazo ni Tubonye agiye, usiko aje nkahita numva agiye kudukubita no kudutuka. Njye nari mfite ubwoba, uzana umutima wari uri gutera. Ntabwo, Imana ishimwe ubwo tubabariye.